Niko fara ugiye heja? Eh? Ukina ngo tukina ngo urambuye. None se ugiye he? Yakora ko Imana yama ku mafaranga. Urakobesha. Amafaranga se Imana, none se urikunda igiti ujya kurebera he? Iki giti turi kubona kirekire. Imana itaranga. None se reka nkubaze, nawe uri kubeshya icyo giti kore kose. None rwose fara, ntabwo nubwo ufite ubukene rwose. Abo mu rugo bagiye ko bagiye mu nzu. Kugira ute? Kureba amafaranga. Ariko cya giti kirana neza ko ndi kubona igikoni kigarukiye, kandi mu ukaba utareba uri kubona Imana iraguha amafaranga gute? Abamarayika baza kuwujyana. Ngewe rero amafaranga rwose sinakubeshye, ngewe mukesha ntabwo. Peace is for the weak. Problems make me stronger. Aya njyewe amafaranga agiye kujya ashaka ukuntu yangoye rero, ndi kuyashaka nanjye nayashaka nzayagura. Aho uzamuka aho bagira ugiye kwirabura ngo ngwiki, dore mu ijoro mwa uri kuhabona. Hari umuntu wapfuye. Ninde wapfuye? Ninde? Nimugoroba kandi abona ndakubona waje kumvura, naho ngoroye, naho ngoroye. Ariko hari ntacyo. Ngo naho ngoroye, oya ngira kandi mwajya kugwa ku nzoka.